hanyuma kandi areka dusuhuza abadukurikiye muri kigali tubifuze kugira igitondo cyiza ndetse n'abantu mugire isabato uyu munsi areka amabwire ngo mugire isabato nziza kandi cyane abantu uyu munsi mufite ubukwe muze kugira ibirori byiza mbibutse kandi ko mutwumva kuri mirongo inani n'icyenda n'ibice bibiri mirongo icyenda n'ibice bine na mirongo icyenda na gatanu n'ibice birindwi iyo ni imirongo yacu ya fm hanyuma kandi badukora ikinyuze kuri interineti wa eshatu akadomo flash akadomo rwa ndetse no kuri application ya tune in flash mu rwanda aho uri hose ku isi ukadufata gatanu kuri gatanu ndetse n'imbuga zacu nkoranyambaga cyane cyane youtube ushakishe flash TV i rwanda hanyuma rero mwigire hino dusasanure cyane ko mubyumvise ko tuje mu kiganiro gisengura ibyatsi mu itangazamakuru muri iki turimo dusoza aho tuza kugaragara ukuntu uzabuze muri politiki ubuzima imibereho myiza y'abaturage umutekano tureba ubukungu tureba uburezi yewe n'amakuru agenda acaracara muri ka gatebo ubundi dushyireho inaha ngaha kuri aya meza nawe abwira iki dusasanure arufonse twahirwa ameze neza cyane nta kintu imana habe niki ngiki na kimwe daniel hakizimana bwakiye neza bwakeye neza twaye amakuru hakizimana ni meza ni meza cyane suri ku nyumba ye eveline wayigabanyije nicyo kibazo hariya nk'aha hari n'utuntu tudashinga nta kibazo kandi ari wicaye ku buhanga bw'ibyuma bwana munyamakuru baje mbitunganye umeze neza ariko eee bimeze neza wikende naho mbona ngo wahatwite hahiye wikende ngwayinjiremo neza gute uhagaze neza kandi tutari kumwe nabyumvise wumvise ntagizemo utuntu twa ngombwa ikibazo cyawe nyine wumva amabwire nicyo kibazo cyawe nta bintu byamubwire nsubuza abantu nk'abatari abantu bose baduteze amatwi ndabasuhuje nta kibazo hanyuma mu nkuru dufite kureya meza minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu mu bwongereza ngo aracyatsi mbaree bimukira abimukira mu rwanda kabone nubwo ngo iki gihugu bagihaye umuburo ko mu mm. rwanda ngo atari ahantu heza ho kohereza abimukira turaza gusengura turebe

E, na seneteri kunz baraza kubigenza gute uraza kumva ko bihagaze hanyuma kandi mu rwanda ibitangazamakr bitariko hari ikintu cyo kwigaragambya bucece harimaafiya ngo ndetse y'abantu bitwa bakarasi muri zagare ngo ari impamvu gutwara abagenzi mu ntara byabayeho urizo turaza kurebese bihagaze gute hanyuma kandi ku munsi wese abamotari basakiwe

kutihanganira abantu bose ngo bambara impenure mu banyarwanda ariko noneho wavugishije abantu ururondogoro ubu tuvugana yarekuye ndetse yaraye iwabo mu rugo ese ibintu iki kintu cyo kwambara ubundi kiraza gufatwaho umwanzuro cy'uko nabonye abantu basa n'abatayivugaho rumwe abantu mwigireho inanga tuganire muranyura ku mbuga nkoranyambaga zacu uranyura kuri facebook WhatsApp twita hose wanyura ugatanga ibitekerezo ndetse n'umurongo wa telefone byadukundiye abantu barahatambuka bagatanga ibitekerezo gahunda niuko nguko imeze hanyuma rero mu bitangazamakuru birimo ibyanikirwa mu gihugu cy'ubwongereza ndetse no ku mugabane w'uburayi yewe n'abanyamerika bati ministiri w'ubutegetsi bw'igihugu mugihugu cy'ubwongereza e, prit paterngoracyatsimbreko u rwanda rugomba kwakira abimukira bose berekeza mu Ham bwongereza nta mpamvu ngo kabone n'ubwo ehh hari umuburo cyangwa se imbuzi zagiye zihabwa abategetsi b'igihugu cy'ubwongereza babwirwa ariko nyaboneka mu rwanda ntabwo ari ahantu ho kwizerwa ntabwo ari ahantu ho kujyana abantu ariko uyu mutegetsi atumva atu rwanda icyo nzi icyo narahageze ndetse na na minisitiri w'intebe urimo usohoka ngo yarahageze basanze mu rwanda ari sefu nta mpungenge n'imwe ehh abantu bakwiye kurugiraho nubwo hari abantu bagiye bavuga bati uyahuye ntabwo mu rwanda ari ahantu ho kohereza eee izo munsi ibitangazamakuru urebye nk'inkuru y'ikinyamakuru shyayi cyanditse ko minisitiri politipateri avuga ati u rwanda ni igihugu cy'ilisefu ku buryo dushobora koherezayo abantu cyane cyane ba bantu binjira mu gihugu cy'ubwongereza badafite ibyangombwa nyamara ngo hari umwe mu batugeze mu bwongereza wigeze gutanga raporo itari nziza ku rwanda avuga ati nyaboneka mu rwanda haba ibintu byo kwica abantu haba ibintu byo gukorera abantu hicaruzo ariko ubwongereza buto ya ubwo ni abantu mudakunda u rwanda cyangwa se mudakunda ubutegetsi buriho mu rwanda mudashaka ko icyo gihugu kidufasha uyu mutegeserewe mu gihugu cy'ubwongereza bivuze ko u rwanda ari igihugu kidafite impungenge na nkeya ku buryo abantu bashaka ubuhungiro bagomba kuzajya boherezwamo ariko ngo hari umwe mu bajyanama baburiye abategetsi bo mu bwongereza avuga ko ngo leta y'u rwanda ngwikorera iyicarubuzo abantu batavuga rumwe nabo

tuzakora tuzakorana n'urwanda uko bizagenda kose ati kubera ko twaragenze dusanga igihugu cy'urwanda nta mpungenge na nkiya giteye hanyuma kandi aravuga ati abo bantu bavuga ibyo ibyo bashobra kuba batarahagira cyangwa se ari bantu neza igihugu cy'ubwonge ariko ngira ngo sin'ubwa mbere bivuzwe yuko abantu bari gukoma mu nkokoreyi gahunda yo kueriza babimukira mu rwanda ari abaatazi urwanda mm. ntekereza ko ni muri cogamo nuriyhozi aracyari minisitiri w'intebe ngiranaarim arasohoka aikaaaaye yeah. yego nawe yaraje aritegereza reba u rwanda aratembera aravuga ati u rwanda abantu barusebya barvuga ko nta bushobozi rufite bwo kwakira babimukira barabeshya baruheruka kera babivuga bashobora kuba baruherukamo kera mm. gusa ikigaragara cyo iyi gahunda yo kohereza abimukira bashaka kubungira mu bwongereza bahageze ariko bidakurikije amategeko hari abantu bashobora kuba barimo bayirwanya kuko ngo ku wa kabiri mu nkiki cy'umweru mu rukiko uwo muntu utavuzwe amazina watanze amakuru agaragaza impamvu cy'ubwongereza budakwiye kohereza umuntu n'umwe mu rwanda yaravuze ati mu rwanda haba toca ativeni kirigisi ara egisemtidi ini rwanda ndetse ngo n'ubwicanyi burakorwa ku mugaragaro hanyuma kino gitangazamakuru eee sikaye kikavuga ko ndetse ngo nuwari komisiyona nuwari ambusiteri w'ubwongereza mu rwanda muri bibiri na rimwe ngo yabwiye igihugu cye ko ngo eee u rwanda ngo ari igihugu gisanzwe gikoresha bamwe mu mpunzi kikabarukirita kikabashyira mu gisirikare kugira ngo bajye guhungabanya umutekano w'ibihugu bituranye ariko minisitiri pateri ati ibyo uko mwabivuga byose ati rwanda hiziya sefu kanti rwanda ni igihugu twizeye kiratekanye abo bantu bazajyayo hanyuma kandi ati ikindi nuko twakoranye neza eza ndetse yewe leta y'u rwanda leta z'ubwongereza zubwongerzaikurikije uko twakoranye twasanze icyo gihugu nta kibazo ntakibazo aitugiteye ati icyambere tiukomuio mugenda kubyatangajwe nabamwe mu bategetsi b'ubwongeaibri muzindi diparitim zitari muringiy atari atariko nanone Ati eeehati ikizwi nuko minisiteri inyoboye y'ubutegetsi bw'igihugu aho n'iki kibazo kandi twasanze u rwanda ari umufatanyabikorwa mwiza wadufasha kugisohokamo neza ati ibyo muvuga byose mvuge nka mva iyi gahunda nta n’ikigomba kuyikoma mu nkokora kubera ko uyu munsi kuri sayidi y'ubutegetsi bw'ubwongereza barayishyigikiye abandi bantu bayikoma mu nkokora ni abantu bari aho yaba sivo sosiyete yaba bahoze mu butegetsi bitewe n'impamvu zabo bwite ibyo ntabwo ntabijyamo nabo bari kuyikoma mu nkokora ariko ubutegetsi bwite bwa leta yareba mu bwongereza iyi ni gahunda bushyigikiye iyi gahunda uko byagenda kose ntekereza ko bizarangira n'ubundi iciyemo ahubwo icyo abantu bashobora kureba ni iki kiisho nyuma yo kuba abo bantu bo mu bwongereza ndetse nabamwe mu bakozi ba ambasade bajye gutanga raporo umbi ku rwanda kandi buje bo bayihaye bakavuga bati byo mwaduhaye turumva hano harimo ibintu byinshi birashoboka yuko aba bantu turetse wenda uriya wahoze ari ambasaderi w'ubwongereza mu rwanda ariko tuzi neza ko hari ibihugu bya afurika hari imaje bifite cyangwa se isura bifite mu ruhando mpuzamahanganiukuvuga e, kuvanga iyo bumvise ngo harabimukira bagiye koherezwa mu gihugu cy'Afrika muri ibyo bihugu wenda utaraatemberewe ngo nagere no mu rwanda mm. hari imyumvire abanyaburayi bafite ku afurika afurika y'umugabani w'ibibazo so, naba bantu rero bo hari abandi babavugira aba ngira ngo uribuka iyi mbye ugeze kuba mu bihe bitambutse nabo iyo bavuga afurika kuko abenshi bo ntabwo navuga ngo benshi bamwe muri bo baturuka muri afurika iyo bavuga afurika iyo bageze hariya nabo bagenda ntabwo navuga ko bayibera Ambasaderi beza bagenda bayiha barabika kubera ko bitewe n'aho bavuye cyangwa se n'icyo bashaka guhunga icyo kintu rero iyo imaje rero bafite abo bantu bafite kuri afurika niyo ituma bagira impungenge bivuga ngo aba bantu kohereza mu gahugu nk'u rwanda ese twizere ko bizagenda neza hano hantu hari ikintu nahoze ndeba muri iki cyumweru ibitangazamakuru mpuzamahanga bisa naho nyine birimo bigaragaza ko u rwanda atari ahantu heza ngira ngo babonye ko hari n'inyandiko zimaze iminsi zivuga ko uwo mugambi ushobora gupfa hari umunyamakuru witwa sarah jonson uyu munyamakuru uka sarah jonson niwo mu kinyamakuru de gadiant uwo munyamakuru nawe yaragiye yanditse inkuru y'amapaje nka makumyabiri n'atanu ngo yaraze gukora verifikasiyo ngo urebe niba mu rwanda ari ahantu kuko kohereza impunzi urebye inyama inkuru iri mu kinyamakuru de guardiyani uburyo yatondaguye ikintu cyitwa u rwanda igihugu cyitwa u rwanda wagira ngo ni nka afuganistaniumva kuko afite umutwe w’inkuru uvuga ngo access denied cyangwa se ntibatumye byarane muri iyo nkuru se avugamo ko yahageze uretse nk'ubwire inkuru ifite umutwe uvuga ngo access denied I iwenti tu rwanda tu toki fasiti endi tu refigizi and siteti me reyiti mi unagiye mu rwanda ashaka kuvugana n'impunzi ngo areke ubutegetsi bw'u rwanda ntabwo bwangundiye uru mvu uzihe impunzi ubwo iyi nkuru igaragaza ko uyu mugore cyangwa se umukobwa ko hano hari impunzi nyinshi yagiye i mahanga uru ni nyuma yaramwangeze aravuga ko ngo yagiye i urumva noneho ngo arahazenguruka ariko ngo bahita bamubwira ngo yuwa rinota nawu dutoke tu eni rifuyugizi photo of refugees ngo ntabwo wemerewe kuvugisha impunzi n'imwe cyangwa se gufotora impunzi n'imwe mbwa wibwiwe n'andi n'umuyobozi ushinzwe inkambi ya mahanga urumva noneho ukuntu yanamwanditse nyine ubonaho harimo n'akantu k'akajori urumva ehh ngo anawunsi forom bihayindi hisi ini eya kondishoni ofisi yari yicaye muri ofisi ngurimo za air kondishoni ati ati we ari noti arawuditi do enayitingi hiya noneho yavuze ati yaravuze ngo yaragumye amuzengurukaho urumva kugeza ubwo nyine ngo atabashije kugira ikintu na gitoya afotora imahanga ariko hari hari bo sinzi wenda niba bumva ikinyarwanda hari ibintu abantu bagomba kumenya uyu munsi nawe w'umunyamakuru wo mu rwanda ntabwo ushobora kwifata ngo ujye i mahama ujye gutara inkuru mu nkambi y'i utasabye uruhushya muri minema dore ukuntu byagenze urumva yari yasabye uruhushya aravuga ati ari pota onu golobo rivayivomenti desike ati de gadiant landani i had a pride for mm -hmm. and been granted permission to visit ruanda end e camp to mm -hmm. cover the impact of non communicable ceses mm -hmm. such as hypertension and diabetes in fuji campsyari yanditse yanabihaweahageze kubangao afutura urumva hanyuma ariko hasihasihasi avuga ko ngo hari abatetsi bavuga ko ngo icyo yabujijwe ngo ni ukujya kuvugisha impunzi zitabishaka zashaka ko purayivasi yazo ijya hanze cyangwa akazifotora zitabishatse ah ngo niko ngo ah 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 imwe ah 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 cyane ntafotowabwirwa n'ikigo ageze ahantu none se uwo muntu wamuhaye uruhushya rwo gusura inkambi azi ko ari umunyamakuru ntamwemerere gufotora we konzi ko muri minema harimo abantu bize kominikesheni byagenze bite ni ukuvuga ngo hano hantu bose sinzi niba uyu nuko nta bitekerezo byawe ariko bimeze ni uko hano hantu hashobora kuba harimo ibintu bibiri erega abo n'abanyamakuru cyane cyane igitangazamakuru leta yategeka avuga ngo ugenda cyane bikunze hari ikintu uhita ubayagutuma urumva ntekereza ko uyu ashobora kuba yari muri misiyo yo kugaragaza ko mu rwanda atari ahantu ho kohereza impunzi yego none se yagenda akandika ibyo yahimbye bidahari oya ni ukuvuga ngo kuvuga ngo yageze imahanga muza gufotora cyangwa se kuvugisha abantu ntabwo ntabwo nari impare nyine turi gukotinga yego ariko ikigaragara cyo ni uko hashobora kuba hari cya kintu nyine cyo ku ruhande rw'abantu bashaka kugaragaza u rwanda ko atari igihugu cyo kuba cyakwakira impunzi kugira ngo bagaragaze ko n'izihari zidafite ubwinyagamburiro icyo nacyo cyashoboka nabyo birashoboka ariko ntabwo twahita tubyemeza aka kanya kubera ko uyu munsi natwe turabizi ko ikintu cyitwa access to information mu rwanda kiracyari ikibazo hampirisi iyo bigeze ku bitangazamakuru mpuzamahanga batekereza ko wenda bishobora kujyana amakuru bakoresha bavuga nabi igihugu bishobora kugorana ubu bishobora kuba byaramugoye ntabwo twahita tumutera ibuye urumva hano hantu harimo ibi kuko mu nkuru ye ni inkuru y'amapazi nk'icumi aravuga ati ubundi unhcr cyangwa se hcr ati ni ajansi ya runi ikoresha amafaranga y'ibihugu harimo n'amafaranga menshi y'igihugu cyanyange cya uk none ati kuba rero nagiye aho hantu tutange amafaranga asingiriye ful access ati nabyo itsa sanishe ati nabyo ni ikibazo bivuze rero ngo mu bwongereza ndabona harimo kampu ebyiri hari ibihande bibiri hari abashaka uyu mugambi bari mu butegetsi hari n'abatawushaka uwo mugambi mvuga ni uko wohereza abimukira hano hantu iki kibazo ndabona ubundi hariya nyine ni ibihugu bivuga ko bigendera ku mategeko iya feri yamaze kugezwa mu rukiko buriya igihari abantu bagomba gutegereza ni umwanzuro wurukiko mu gihe uzaba itegeko abantu bakaza cyangwa se bakavuga bati ibyo kohereza abashaka kubuhungiro mu bwongereza birarangiye nta hantu bakigiye ubwo rwanda rukagumana yamamiliyoni bavuzi rwa none seaho say... <laughs> <laughs> ngaho harimo ikibazo mm -hmm. <coughs> <coughs> uyu munsi nguhaye amafaranga ng uzanyakirira bashyitsi mm. bikaba ngombwa ko abo bashyitsi batakije ayo mafaranga urayagumana none se ndamutse naguze ibiryo ngo bazazi babirye ibyo biryo waza ukabitwara cyangwa ndabyirira kuko si igihe wabujije kuza murambwiye ngo nimba itegura ndabitegura umpane uburyo bwo kubakira ndabukoresha ntago ibigage ntago inzagwa ngira gute ninzu inzu ndayihoma urumva ndahatunganya niba ntagiraga intebe ndayigura impamvu ntarengwa mbibajije muri ubwo buryo ni ngombwa ko hari amafaranga bavuga ko u rwanda rwakiriye yo kwitegura abo bantu bazaza yaba aparitoma bazabamo ibizabatunga n'ibindi byinshi muri ya myaka itanu batubwiye iyi gahunda iramutse ikomwe mu nkokora ntikunde u rwanda rwasubiza ayo mafaranga ntabwo rwasubiza mbo aho ngaho jomore zeru kubera ko ntabwo nasomye amasezerano niba harimo ko nibatazi azasubizwa ariko ntekereza ko atasubizwa yasubizwa keretse aramutse bataje kuko u rwanda rwabyanze aho rwayasubiza ariko nibatazi kubera ko ubwongereza butabohereje byanze bikunze nta gusubizo guhari ubwo rero urumva inkuru zigaragaza ishusho mbi y'u rwanda zo urumva abantu bagomba kuzitega n'iyi ngiyi tu niwo tuvuga aha ngaha niyo ariko icyiza gihe hari nuko abatangije umushinga nuko ubona bakibirimo bakibihagazeho bavuga bati u rwanda ni igihugu kiri sefu ariko itangazamakuru ryabo rikaza rikabatubera nako rigatubira u rwanda ribura iti uya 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 u hano side y'u rwanda ntayo nabonye kuko urumva uno muntu uzi ko uyu yurande makuru uvugira guverinoma y'u rwanda akunda kuganira n'ikinyamakuru se byagenze bite ni ukuvuga ngo hano hantu yavugishije ubuyobozi bw'inkambi urumva gusa uyu munyamakuru kazi reka tufatakaruhuke ni side z'amanywa amusiteli ahandiri pesenti pure malt san na juice yo mu gakombe ni uburyohe ntagereranywa ku buzima bwawe tesitete uruganda flexform limited mumenyereye mu kubakorera amatera kabuhariwe zidasaza matera kabuhari z'udusambi imesego yo kwisegura hamwe namwe mumenyereye gukora intebe babazaniye matera nziza zagenewe gukora intebe by'umwihariko matera z'abanyeshuri hamwe n'izindi nyinshi zose ni ku biciro byiza matera zose mwifuza mu ngano zose mushyizwe igorora flexfom yakuzaniye izindi produit harimo ubwoko butandukanye bwa zabombo nga vanila rolls pinet crunch strowberry rolls chocolate rolls strowberry flavor lolypops izi bombo zikaba zikorerwa i darisalamu ryamaneza usinzire kuri matera ya flex fomu ari nakubaiyumvira uburyowe bwa flevor zitandukanye flexfom yakuzaniye flex fom yakuza ni uruganda ruherereye iruhande y'uruganda rwa durarirwa ku bindi bisobanuro duhamagare kuri zeru arindi u 8 magana atatu mirongo ine na kabiri magana atanu makumyabiri na gatatu cyangwa se zeru karindwi kabiri gatanu mirongo itanu na gatatu makumyabiri na gatatu makumyabiri na gatanu fulegisoromu limitedi igisubizo ku banyarwanda ariko mpana yanjye koko umugabo wangira onjyange atariye ubu se kuko nacumiye iki buri munsi ndateka ntarye bimaze kongera ahantu reka mukurikire menye impamvu ajya muri resitora yo kwa mama nemo burya bwose ni ikirunga sante nkabonemo udutwarira abagabo turateka ntibarye kumbi ni ukubera ikirunga sante ngiye guhita nkigura maze nteka muzabone ko mwongera kubona umugabo wanjye aya mafunguro ko mba aryoshye cyane bidasanzwe umugore mwiza Ibanga nararimenye rimenye gerosarema ikirungo sante ni kabuhariwe mu kuryoshya amafunguro wowe ugiye guteka inyama ibishyimbo imboga ibiraho n'andi mafunguro yose nihabure mo asante ikirungo sante muragisanga mu butike yose mu gihugu abifuza kurangura muraduhamagara kuri zeru karindwi mirongo inani na kabiri makumyabiri na rimwe mirongo itatu mirongo ine na kane ikirunga santere ni hanyuma akizima iyi nkuru tuyivaho igihe hari n'uko ubwongereza vuba tuyo uwo mugambi wacu n'u rwanda turacyawufite urumva hanyuma ibindi byo kuba umunyamakuru yibaza hatese niba umunyamakuru uturutse mu bwongereza mu gihugu cyacu nyamasezerano y'u rwanda ruzakira impunzi zarwo ajya kureba uko impunzi ziwe ntibamwemerere umuntu yakwizera gute ko izo mpunzi zigiye ahantu cyangwa zigiye ahantu mu kuzimu urumva ibyo ngibyo urumva yasa n'uri muri rwa ruhande n'uri rwa radakikiye umushinga kandi bari mu rutugu tw'ubwongereza hari icyo bita kera twiga ibi bintu byacu by'itangazamakuru bikigwa ariko ubungu hari n'ababikora ntabwo nshaka kubijyamo hari icyo batubwiraga cyitwa jenda setingi ubwo rero uwamwohereje n'uburyo yaje biri muri iyo fiyori ya agenda setingi ni ukuvuga ngo hari icyari kimuzanye kuko hari ukugaragaza ko mu rwanda kuko aranavuga ati ntibijyanye n'ubwisanzure yabwo kuvuga icyo umuntu atekereza cyangwa se yaba ubwiki nabwo ntabwo uhari ati ntikimenyemenye ntagira imahanga bambuza kuvugisha abantu gusa ntekereza ko ku rundi ruhande n'abantu bashinzwe zabaye koko ubwo minema nayo hano wayitunga gato ntabwo wavuga minema maze igihugu burya ntabwo ishinzwe minema nde igihugu cyacu gifite gifite hari desike ishinzwe kuvugira igihugu tubishinjije jes ahangaha nta muntu twabishinja tubabishinja umuntu wari wicaye i icyo gihe ariko abafite amabwiriza yahawe atansiyo turabizi ko inzego z'igihugu zikora ntabwo umuntu w'imahama yakwitoratoza ngo yange ko umunyamakuru yinjira atahawe amabwiriza yo kuvuga ngo uwo muntu ntiyinjire ibyo ari byo byose umuntu wabikoze yabikoze nabi ariko rero umunyamakuru avuga ko ngo hari n'amabwiriza yaturutse muri eh uh -huh. avuga ati uwu munyamakuru ntagira ikintu avuga mumukumira ataza kufotora gashyira hanze ntakoafutura ntairgo yeah. uh -huh. uh -huh. na hsr neoaokonaonakongera ko ibazo atese hcr ko yatanze itangazo rivuga ku rwanda rutemereye kwakira ehh ziturutse mu bwongere w'ubu kirabaturutse mu bwongere zawe none bakaba badashaka ko tugaragaza uko impunzi zimeze tubwaho ntabwo harimo ikintu kimeze nko gukingirana ikibababwo bashobora kuba barakoze ari si isi kuko ndibukawo uriya muyobozi wa hcl ku isi ntabwo nibuka izina rye ntabwo ryinje hafi niwe wigeze kuvuga ngo ariko impamvu tutashyigikiye ibi bintu nuko yaba ubwongereza cyangwa se u rwanda ngo hazaza haba abantu ntabwo bari kuhasobanura neza niko yavuze icyo gihe nubundi biranga inkuru irangirira mu myaka itanu eeee mbwo rero umuyobozi wacu ze yitwa philippe garande eeee aya ni ari we se mbyego ni wese mbyego ni wese wakerara niba niko niwe ukiriho ubwo mbwo ni ubu iyo ugeze ku koko waba ati twebwe aho duhagaze ntabwo twemera aya amasezerano cyane ko ngo ahazaza haba abantu ngo ibihugu byombi ntibiri kuhasobanura neza ariko u rwanda rwarasobanuye ko bazaza bakihesitara nk'abandi baturage gute se bazabaha amafaranga bazabaha amafaranga ba mbese uburyo u rwanda rubisobanura wumva babasha kukumvisha uburyo hzazabo nyu y'myaka itanuhzaacyagiye turi kumwe na, na mukuru yaavuzeti nyuma y'imyaka itanu uwo muntu ari mu gihugu afite ubushobozi n'iki nawe azashakisha ubuzima nk'abandi yego niba twumva naduhamagara avuga ibyo yavuze ariko genzko aeke aba bantu bazaba bari muri za paritoma zaba bateguriwe babahabemo iya myaka itanu badasohoka bazaba basohoka nyine nyuma y'imyaka inyuma y'imyaka aba bantu bazajya bahabwa amafaranga buri kwezi nyuma y'imyaka icyo tumva ko ayo mafaranga buri kwezi bazashinga amaduka n'amabutiki bagacuruza cyangwa bagashinga company amakampani bazajya bayabaha mu ke none nzi ko ariayo kubitaho bisanzwe ari hari ukubitaho arikobazajya bahabwa amafaranga buri no, o, yeah. o, yeah. oh, uh, kwezi kwezimu ke mu ke kuri konti cyangwa ke kwa makuru nta utazi uh, byoze ngo ntabwo ari byo ubwo bibaye munk bbiaye aibyo reo bameze neza erega ikibazo ni no kumenya ngo ese aba bantu bundaho um. bari um. abo bimukira bari mu bwongereza ubutegetsi bw'ubwongereza buri kubaha amakuru ya nyayo y'ubuzima bazabamo bageze mu rwanda ibintu reka tubyi nteko tubivemo ko ikigaragara cyo uyu mugambi nta nubwo tuzi icyerekezo cyawo ntabwo tuzi niba uzakunda cyangwa se utazakunda mu rwanda ku munsi w'ejo hagaragaye intumwa z'abadepite n'abasenateri bo muri amerika kandi binjiye mu rwanda bakubutse mu gihugu cya kenya urumva hano umunyamakuru aranikata imishyikirano y'u rwanda na kongo abandi bayobozi bakomeye muri amerika bategerejwe i kigali ariko aba ngaba ubanza ahari yabyandikaga bitarakuntu n'abatarahagera bahageze ariko baje kuhagera kubera ko itsinda rigizwe n'abasenateri n'abadepite mu nteko ishinga amategeko y'amerika batangira uruzima rw’iminsi iminsi itatu mu rwanda aho bitezwa gukomeza gushimangira utwiranire bw’ibihugu byombi

nzijre zikurikira umunyabango wa leta muri muri amerika ushinzwe uburanyi n'amahanga antoni burinken nwe wahuye na perezida kagame bakaganira ingingo zitandukanye ku butwererane bw'ibihugu byombi minisitiri y'uburanyi namahanga n'ubutwererane mu rwanda dr vensabirutayavuze ko bagiranye ibiganiro byatanze umusaruro ndetse ku rwanda rwashimiye ufatanye ufitanye n'icyo gihugu mu rwego rwa gisirikare n'umutekano ubucuruzi n'ishoramari ibikorwa byo kubungabungamahoro ndetse no mu rwego rw'ubuzima burinken ngo naganire n'umukuru w'u rwanda kubirebana n'ikibazo cy'umutekano muke murasirazuba bwa repubulika ya kidemokarasi ya congo aho yasuye n'icyo gihugu agatangaza ko amerika ihangayikishijwe na raporo zivuga ku rwanda rushyigikira inyeshyamba za m 23 hanyuma senateri ikunzu yabwiye itangazamakuru ko nawe yaje anyotewe no kugirana ibiganiro na, na perezida kagame ku ngingo zitandukanye binavuga ko impamvu ruzinduko rwahereye muri kenya ari ukugira ngo izo ntumwa za rwanda zibanze zifate ishusho y'imiterere y'ibibazo bya kongo n'u rwanda kuko perezida kinyata ari umwe mu bahuza 'ibihugu byombi ku rwego rwa kano karere nk'uko umunyamakuru w'imvaod nukuvuga ngo tariki icyenda z'ukwa munani habaye amatora nyuma y'iminsi mirongo itatu habaho kurahira n'ubuvuga ngo nibura ku kwiyambere we kwacyenda kinyatagomba kuba yatanze inkoni yatanze ofisi ndatekereza ko william ruto mu gihe byakwemezwa ko ariwe ashobora gutangira na gutegida mu buryo bw'uburwayi mbona ibingibi twavuga ko amerika iteye impungenge n'ibibazo by'aka karere k'ibiyaga bigari cyangwa hari izindi mpamvu ni ukuvuga ngo hano hantu harimo harimo ibintu byinshi amerika yego kuba yahangayikishwa n'ibiyaga bigari byashoboka nk'igihugu nyine twamaze kugira umupolisi w'isi byashoboka ko yahangayikishwa nyine n'uko aka karere kadatekanye cyane ko hari business nyinshi zikorwa z'abanyamerika muri kongo for example ariko nanoe ntekereza kowivuga iti... muri kongo gusa iny... kakarere ko ibihugu bize akarere k'ibiyaga bigari nta nyungu nta hantu abanyamerika badafite inyungu mm. e... aha ngaha rero ntekereza ko e... ikihutirwa cyangwa se ikibabaje amerika kurenza ikindi nibwira ko ari ya infruanse amerika ushaka kugumya kugira kubera urusi urusi uburusiya burimo buyogarunono uburusiya rero ngo buri kuyoga runono kubera ko buriya ngo uburusiya buramutse bwigaruriye kongo mm. koko bukayigarura bukayifata gutya abanyamerika ngo baba bafite ikibazo kubera ko muri aka karere k'ibiyaga bigali mm. ubundi kongo wayifashe uyifite gutya mu biganza ngo burimukire mm kandi ikindi hari na bizinesi nyinshi zijyanye n'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro hmm. amerika isanganwe na kongo cinshasa ibyo ni ibintu bizwi bihari ubu rero hari imishinga yo kubaka ingomero amerika isanganwe na kongo ibintu byo gutoza ingabo muminsi ishizah mbisoma ahantu kuba ayo masezerano na yo bayafitanye hakaba rero n'amasezerano yo kwiba ibihugu bifite imitungo kamere bidafite umutekano ariko yo sinzi niba hari ahantu yanditse ariko ayo masezerano yari hari abantu bajyi bayamenya buriya se ntabwo twabivuga gutya ntibyanze bikunze ayo masezerano yaba ahari kuko uwushize mu itangazamakuru twiboneye n'amaso yacu imodoka ya runi y'ikamyo isanzwe itwara amazi yagize ikibazo yaguye hasohokamo ibintu by'imifuka ipakiye imazi ahabona amadiyama n'iki byose nk'aho hamenetse amazi hasohotsemo ibintu by'imifuka byazaza b'imisari icyo ni cyo gihita kikwereka ko ko aka karere k'ibiyaga bigari nubwo tuvuga ngo afurika ishobora kuba bato garawundi ariko buriya aka karere k'ibiyaga bigari abategetsi b'ibihugu bigize aka karere batitonze basanga baguye mu rubungabangaro bakaba bafite ese turajya ku burusiya turajya kuri abanyamerika nk'ubu ngubu ikibazo amerika ifite ifite ubwoba yuko abarusiya bashobora kwigarurira aka karere k'ibiyaga bigari kubera ko urugero nk'ubu ngubu hari amakuru avuga ko abategetsi bo muri congo ngo batangiye no kujya kurambagiza imbunda zigezweho kandi urabizi ko kongo yakomanyirijwe ku bintu by'imbunda gusa ntekereza ko amerika na ko kongo kinshasa kujya kurambagiza imbunda kandi wa mugani yarakomanyirijwe ndetse na no mu kanama Karoni gashinzwe umutekano gaherutse bongeye gufata umwanzuro wo kubuza kongo kugura intwaro ndetse bamwe bamwonyekongo bajijutse bazi ubwenge batari ko hano hantu harimo n'akagambane ka bati bata inyuguti igihugu kiri mu ntambara enyeye zamaze gufata n'agace k'igihugu kibuze kugura intwaro ngo kihagarareho bataha ahantu iriya ensa pa urumva ariko nyine ntiyabuze abandi banyeko batareba kure bo bareba u rwanda kuko reba nka nko mu cyemakuru politiko forigisembu inkuru yanditswe ejo ejo si bwo hari rodizinefu uti inkuri yanditswe saa yine na icyenda mu gitondo ifite umutwe uvuga ngo ageresiyo da resite ro emuventi rura erarumwe rwandeze arigede bomb sriabitancio civile cakr hano urumva inkuru yanditswe gutya iravuga ko M23 ifatanije n'ingabo z'u rwanda barashe ku baturage bo mu gace ka chakire aho naho ubwo urumva yintu bazenguze bakunze kuvuga ko ukono nguri kwikuraho ikibazo iyo gushyira mu Rwanda tayari abaturage nyine urumva ikibazo bo ntabwo uyu munsi abantu babona neza niba ibi biganiro bya Nairobi na rwanda murangura bizatanga umusaruro kubera ko uyu munsi ejo bundi perezida wa congo ahabwa inkoni yo kuyobora sadeke umuryango w'ubukungu w'ibihugu by'amajyepfo ya afurika yongeye kwiko mu rwanda na nyuma yaho perezida wa tanzania amusuye mu biro bye agobekamo akantu ko kwiko mu rwanda yego ubwo rero umuntu aribaza se ko ibihugu byombi byabwiye abantu ko biri mu biganiro niba ibintu biri mu biganiro ubwo urumva byayobotse inzira ya diporomasi ni ngombwa ko umutegetsi mukuru ajya nanone akomeza gusa n'ubwo twabyita gute nko gukongeza n'iki cyose agenda agobekamo utuntu nk'utwo hano hari ikintu mbona abantu bakwiye gutekerezaho kandi bakagitekerezaho mu buryo navuga mu buryo bwagutse urabona muri kongo barimo barategura amatora ejo n'aho zimba na bo ko baguze na mashini avutem cyangwa se imashini izakoreshwemo amatora zaba se babyemeje kugeza uyu munsi uravuga ko amatora zawe ariko harabona bonyine bazengura bavuga ngo kubera ko muri iyi myaka nibura ibiri faci atigeze abasha gukomvenka abaturage ashakije ikintu cyatuma amatora ataba umwaka utaha amatora kutaba rero ni uko bagaragaza ko igihugu gifite ibibazo kandi gitewe n'u rwanda ngira ngo ugibone n'abaparitiza abamushyigikiye bamwe bamwe y'urwo baririmbo ngo barashaka ko ngo atangaza intambara yaruye ku rwanda aho ntabagirango nyine habemo kujijisha ayo matora bagumye baya ute yigire hiryayire hirya ariko nanone ugasanga ntabwo ari igisubizo ko kizakemura ikiazouimbunda dukurikie k mvtrambaimo ikoresho intwaro bwo rabahaya imbaraga ya mitwe yose ibarwanya uko bahita ariko niba ni uko wenda afrika ari umugaban n'iki n'iisimbiz ariko hari ibintu ubona ukabona bimeze nka manipurasiyo afurikene kubera ko uyu munsi nk'aba bategetsi bo muri congo ngo ba nahoze mbona mu bitangazamakuru bavuga ko minisitiri w'ingabo n'abahoze ari abasirikare ari abasirikare yari muri congo ngo basuye intwaro nto n'iz'iremereye zigezweho mu burusiya ndabona y'uko ni mu ki ejo bundi ngo hari igisa n'inama yitwa ngo mosco conference on international security ubwo ni ni inama y'i mosco yiga ku bibazo by'umutekano mpuzamahanga ku rwego mpuzamahanga ukibaza uyu munsi abarusiya bateguye inama nk'iyi ejo abanyamerika bategura inama nk'iyi ejo bo n'abashinwa bashobora kuyitegura ntabwo ari bashobora nubundi ntuza inama z'isi no afurikani dusanzwe tuzizi uhita wibaza ngo ese kuki buri gihe bemva uruvinga cyangwa se bashyiramo afurika kuki badashyira amazi cyangwa undi mugabane ariko n'inama yazihanayo bo erega urumva uburengerazuba bw'isi buzi neza icyo afurika bivuze afurika bivuze ibiryo Nuko kuvuga rero ngo ba inama yo kugira ngo baganire n'imirima baganire ikibazo ariko abantu e neza bazi ko twirwa dupfa ubusa noese dufate nkuruge iznama z'urwanda na, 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 na kongo uziko zisimbuye inama z'urwanda na uganda bwzaho inama z'urwanda Burundi izo nama ziriaho ngaho utekereza ko ziriya nama zitanga umusaruro kurenza uko abantu bakwicara bakaba batari kwambwa ni turapfike dore ikibazo mufite ngiki ni mu gice muri mw'uburyo aho abantu baratwicaza bakaduha utuntu tw'ubuhenda abana bakaza badukurikira bakatwisubiza bagatwara n'ibyatsi ubu uretse ko buriya ngo ikibazo cya emuventura buriya ababirebera ahirengeye kandi mbivuge gutyo banaza amateka yaka karere k'ibiyaga bigari cyane amateka ya repubulika ya demokarasi ya kongo bakubwira ko nta gihe izigira igira umutekano kongo niyo iwihuza reka nkubwire ukuntu kongo nayo igira uruhare mu kwihuza umutekano ariko abanyekongo mwumva mwihangane nta kundi nk'ikibazo cya emuventura bareba abantu nta muntu utazi ko ari abanyekongo iwabo siko babemera ariko nta uretse bariya abanyekongo ni kwa kwibuza umutekano nakubwiye abo bantu erega n'ubwo habaye furiwanse n'imipaka twahawe na konferanse doberere ariko aba ari abantu konferanse doberere yabageza abanyekongo kandi tugomba kubyemeho gutya kuva twarayubahirije twarayemeye bivuze ngo n'ibyavuyemo byose tugomba kubyeme iyo uhagurutsa ukajya kurwanya rero abaturage n'igihugu bashaka uburenganzira mu gihugu iyo ni intambara itagira ariko sinzi n'ikibazo ni intambara idashobora kurangira sinzi n'ikibazo gihari kubera ko hari disikuru nigeze kumva kongo uri bamwe mu bakomeye muri kongo ntabwo ari muri politiki ariko niba abantu bavuga ari kwijyana muri kongo avuga ngo ariko yibaza ngo ntabwo yumva ikibazo gihari kuri aba bakongomani bavuga ikinyarwanda ati cyane ko nitujya kureba no ku yindi mipaka kongwa iha n'imbi ku yindi mipaka itandukanya kongwa n'ibindi bihugu uzasanga hari abantu bo muri ibyo bihugu hari abakongomani bavuga ururimi rwo muri ibyo bihugu kubera iyo kibazo cy'imipaka mm. icyo gihe numvagvugamo e, zambia cyane mm. avuga yuko uh, hari abanyazambia bisanze muri kongo ibintu by'imipakanone se utekereza ko nk'uyu uh, munsi for example mm. iki kibazo cy'abakongomani batavugao bavuga ikinyarwanda

ibi bibingwa undi wituma mukiziba Na, ntabwo ibyo bintu uzikongera ibibi none zutekerezaiki gihugu gifite imitwe y'inyeshyamba ngo irenga magana abirikuki kiugano kiranwe ushingaao bantu bitwa i de kongore bavuga ikinyarwanda aun uyu muryango afrika y'iburasirazubu ufite wo kohereza ingabo muri kongo iyo mm. gahunda yaratangiye wabonye ko bundi ingabo z'uburundi zagiyeyo mu buryo buri ofisiyeri cyangwa mu buryo nyine bwemewe n'amategeko niko nabivuga yaranze nabivuganzyatanzeiyyaranzezyaranze nta ngabo ubwo ntabwo yatanze ariko ravuze ngo ehh twebwe ntabwo tuzohereza muri kongo reka kohereza he ngabo ni depanse nazo ni depanse yego ubu uhita wumva impamvu tanzania ishobora kureba ikavuga iti twebwe nta ntanumutwe uturwanya dufite muri kongo kuko uzarebe muri aka karere k'ibiyaga bigari urundi bwagomba kwihuta kugewe kuko bufite yu redi itabari muri siri du kivu uganda yagombaga kugewe ifite ediyefu muri noru kivu

niba izo ngabo koko zizakemura ikibazo ntabwo zizagikemura none se misiyo yo bahabwa ni M23 ngo yanze ibiganiro na leta bakavuga ati abo bantu bantunimubakubitariko umutwe uraje ishingakonga uyu munsi ni umutwe witwa M23 kubera ko ari w wamaze bigaragaza ko ushaka ubutegeumva bashobora kuzakemura ikibazo bagihereye ku mutwe badahereye mu mano ntabwo bazagihera mu mizi kubera ko urumva dufate nk'urugero urundi aho buzumva ko ari reditabara bazamwira bazamwirukankaho mpaka nashaka azirukanka n'abacenge bamufatira i bujumbu hari impungenge nawe uzembonaharya ni dr mukwege avuga ati ibi bintu byo kuzana ingabo z'amahanga mu gihugu cyacu bise bigaragaza intege nke z'ubutegetsi bavuze ngo kongongo yavuze ko ngorokungu wayeshiwe avekira diporomasi ngo kiriya ni igitego cy'umutwe akarere kamutsinze buraje rero noneho barwaniwe noneho ngo icyokere kimurenga ariko n'uwo mukwege uvuga ntabwo ari shyashya nawe n'umuntu ushinjwa kwatsa umuriro mu gihugu yitwaje mfirwanse afite kubera ko ngo ariruriye wa purinobere hanyuma ikindi arazwi afite porotekisiyo ya runiga nk'aho mukuru mu gihugu ndetse ubu batanye no kugenda baburuka ibintu bye byo kwirwa ngo ajya kulegrbwirwaetwasanze urikirumira hensirwaa ubutegetiurango ntabwo ashaka nyine bivuze rero ngo ubwo tubihereye ku iza ah, ku... <laughs> ari... intumwa A... za amerika ziri mu rwanda urumva ibyo bibazo byose ntabwo bazareka kubiganira ntekereza ko umuntu wagaragaza ko najwi ishinga no gukemura ikibazo cya kongo agomba kwegera ubutegetsi bwa kongo bukumva ubu banyekongo bose urumva murashaka iki mwabuze iki none si ikibazo gihari uyu munsi ubutegetsi bwa kongo buravuga buti amakuru mpiruka bwaravugaga buti tuzemera kuganira na emuventuwa yemeye kurekura ibice yafashe urabona bishoboka mventra ntabwo ishobora kurekura biriya bice hatabaemhashizeisi amezi agiye kuba bafite bunagano e. n'utundi duce twinshi twa butembo muri za rucuru bagiye bafitentekereza ko kongo rero buriya arimbona hisnabitwunganira hatabaruse mm. bagiye kuyoreza o zawagner group baba acanshuro hanyuma e a... baze bisahurire kongo nubundi bayisabure nko ko basabuye ibihugu nka za mari ikibazo cy'umutekano ntikirangire n'abaturanyi ntibavuge rumwe noneho usange ko ngo isigara ari kinshasa gusa ahandi bisigara ritonda uvuze muri mari uyu munsi cyangwa ukareka nk'ubwiherero wa mugabo we afurika ni itonda iraza ku gusubira mu bihe nigeze kubivuga hano gusubira mu bihe by'intambara y'ubutitu uyu munsi uvuze mari ejo bundi nawe uzi mbona operasiyo barikani yarangiye nyine abafaransa nta musirikare n'umwe usigaye yo muri mare uzi icyabiteye abanyamari ngo babengutse ingabo z'abarusiya ku ibyo basanga arizo zabaha umutekano ariko ukibaza ngo ese aho iyo iyo bita urumva weg na gurupe ubundi bavuga ko ngo ari ikigo k'imwe gikora bizinesi y'umutekano gikora ubucanshuro mu mutekano bizinesi se ni ubucanshuro ubucanshuro ni bizinesi nyine bo baguha abasirikare bakurinda nawe ukagira icyo ubaha barabazaza bicukururamajwi ni ukuvuga ngo rero nibwo bwoba abantu bo mu murengezuba bw'isi banafite uyu munsi izi ngendo z'abanyamerika muri kano karere abantu bakwiye kuzitondera ejo uyu mugabo witwa kirisi kunduzi nari nakubwiye ko ndibumukubwiyeho gato uyu mugabo muri domine diseti muri kenya haba amatora uzi ko habaye umukenyero yakwita nka stand ofu hagati ya ya yaodinga na kinyata ndetse urukiko rw'ikirenga ruza gutesha agaciro amatora nk'uko bishoboka n'uyu munsi nyuma rero ruto aravuga ati ngomba kujya no noodinga avuga ko ajya kwirahiza icyo yagomba kurahizwa na dogiteri Miguna Miguna ni umunyamategeko uzwi cyane wanabaye igicibwa mu gihugu ameze nk'urwiri cyangwa uruteja mu murima ese ntaragaruka wapi yaca hehe azagaruka mu gihugu ari uko ruto yarahiye kuko abatavuga rimwe n'ikinyota bose bagomba kuba inshuti za ruto uwo kirisi rero yaraje aravuga ati mwigire hino uko muri babiri yaganirije uhura ikinyota na rayirodinga ati mwa bagabo urabona mukubutse mufite ibyaha mushinjwiraye buriya kandi isi ntabwo yibagirwa murekera aho ngaho ahubwo mwebwe mwicariye mushakije ukuntu umwe arangiza iyi manda undi azafate ubutegetsi ejo bundi ngo abahaga karine barasinya ko bahise barangizanya ikibazo nyuma y'amezi atatu mu kwezi kwa gatatu kwa bibiri na cumi n'umunani habaye icyo bise ngo ni hanje kikinyatahana ikiganza na rayirodingo noneho kuva kiriya gihe rero biranga ubutegetsi bwakenye bwahise bubarambiriza n’abakikuyungu bahise babona ko nta muntu bafite bati birarangiye ubu ntabwo tukibonye perezida ushobora kugira ikintu afasha ejo bundi habaye amatora tariki icyenda bya sitandov iragarutse noneho igarutse kuri ruto ndetse naodinga aba amakuru avuga ko uyu kirisi kuboneza ngo ashobora kuba yaraturutse muri kenya agira ngo arebe niba hari icyo yafasha ariko ngo ahageze ashobora kuba yarebye ruta akavuga ati nundi urashaje wawe ntabwo uzabashobora mu byo waganiriye ntabwo amatora arimo urumva noneho n'inkoni bari buzakubitishe ruto ubu ntabwo ishoboka kuko murubanza rwa ruto i rubanza rwa ruto ashinjwe ubwicanyi ashinjwa kumenesha abantu bose barabatanga buhamya mu bwakurikiye amatora abandi bakaburirwa irengero daina kubahasa bagira mu rukiko batanze urubanza icyo gihe barusubika bari bavuze ngo gmugihe hazaboneka ibindi bimenyetso urubanza ruzongera rutangira iwunduzo none uwari umushinjacyaha mw'urwo rubanza agomba gushaka ibindi bimenyetso none uwari umuburanye wari ruto uwagombaga gushaka ibindi bimenyetso ubu ni umushinjacyaha mukuru wa isc bivuze ngo iyo dosiye kuba yarashyinguwe ntekereza ko ruto byanze bikunze urukiko rw'ikirenga ntabwo mbona ko rushobora kuva ataninga amatora bivuze ngo aba bantu baje kumvisha Odinga ko agomba guca bugufi ntabwo ibyo bintu babivuze bamurebye batuy umaze kugira muzabukururashaje wehai ntabwo bizavah uretse ko diplomasiya y'abanyamerika yitegereje neza muri iki gihe itandukanye niyo bahoze bakora kera yo kuvuga ngo kwaherwa niba uri umutegetsi w'igihugu runaka ukaba ushaka kunyuranye n'amabwiriza yacu turagukuraho byanze bikunze amerika uyu munsi ubwo ububasha ntabwo yawubona ubungubu ukintu amerika irimo irashakariza ariye bashobora kuyifasha muri uruganda ihanganye bazanye abazanye riporomasiyo nkeya z'uwimye ubu ni ugukeye z'uwimye nyine hano muri kano karere ho biranaguye kuko urebye u rwanda na kongo byose ni ibihugu by'inshuti za amerika hanyuma ukareba hagati ya perezida bariho mu rwanda no muri kongo ninde waryamaho ukabona ko ufite umuntu nibura mu gihe kirambye urumva byanze bikunze ukabona ko barakareba muri bariya bamugane baravuga bati bariya bagabo babiri ninde muntu twaryamaho tukizera ko nibura dufite imyaka itanu icumi muri kariya karere tuhabona amajwi kuko urabona ko nk'u rwanda rwashyigikiye amerika mu bijyanye na pozisiyo y'ibihugu ku ntambara ya yuri ya muri kerene u rwanda rwari nyuma ya amerika rurihuta ino ntabwo dukikiye rasi andi bivuze ngo rero uko byagenda kose u rwanda na kongo ni abavandimwe n'aba basenateri n'abadepite icyo bari bukore gikomeye niyo mvuba tumuganire mushyire imbere umuco w'ibiganiro ariko ni mutaganira nyine turazana abantu bacu murimo murarwanda kandi mufite ibiryo bitetse igihe hari abantu bo mu rwanda byaba ibiryo tubitware ibiryo ni ikizi bwa kano karere ni ibyo ngibyo hanyuma ibyo ngibyo ni uku nguko bihagaze hanyuma hari ikibazo cya taransiporo mu muhanda iki ngiki ni ukukinyuraho twihuta kuko n'ubundi mu cyumweru gitangwa kirabonerwa umuti ariko ntaramenya uwo ari ejo bundi nakubwira ko hari inama yabaye huza inzego umuntu yafataga aminanse ashobora kuba yari yatinze ubonye ko ibya moto nkuko nabikubwiraga babishyize ahagaragara ariko iyi moto igiye kuzajya itegwa n'abifite moto turayizibukira ariko mujye mugenda n'amaguru ubundi nka yo ukuri uretse kuba waba uje ku kazi ubundi utashye uracyari muto uracyari umuntu w'umusore ntabwo natega moto iyo byagenze neza ntayihuta nuba kugenda n'amaguru witonze ukuri na siporo reka nibirwara bitandura ngo hari ikintu rero kimaze iminsi kigaragara gisa n'imyigaragambye mu muhanda kandi iyo myigaragambye yakozwe mu buryo ngo buri sisitamatike ku buryo utabona ikintu ushinja abantu ba nyiri amakampani atwara abantu mu modoka ngo birakeka ko bashobora kuba barigaragamije ariko bakabikora mu buryo bwa bucece imodoka zagiye bo amakuru ahari nyine agenda avugwa biriya aho nyine avuga yuko hari impande ebyiri zivuga amakuru amakuru atangwa n'ababizi babibamo byigwa biriya aho nyine badashaka no kwigaragaza avuga yuko n'ubwo leta ivuga yuko hari inkunganire ishyira muri izi taransiporo rusange izi modoka zitwara abagenzi mu buryo bwa rusange hari inkunganire leta ishyiramo ariko birenga abantu bafite kompanyi ba nyiri kompanyi zitwara abagenzi ngo bakagira imodoka zimwe baparika bakajyana nke mu muhanda kubera ko bo mu myumvire yabo urabona ko ngo bagihomba nubwo leta yashyizemo iyo nkunga hari umwe mu bategetsi duherutse kuganira nubwo ati nta gihombo kirimo ati nuvuga igihombo uzatwereke ko warebye mu makaye yabo ya kontabiriti urumva ati nawe nuza nuko ubyumva ntabwo biravamo ntabwo biza kuvoma ushobora kuguma mutego wo kubeshya kandi ubundi umunyamakuru ntabeshya hanyuma siyo nama karundura numvise uvuga ko ufite ufitiye amakuru icyo kintu bashashe inzobe bakigaho icyo kintu nicyo bagomba kwigaho kuko urumva niba umuntu ufite kompanyi itwara abagenzi ndahomba ese ugenzura we niba ari iyorura ngo bahe amafaranga ngo hari amafaranga bagenera bano bantu nyine ndabyumva ariko bo amakuru avuga ko ngo barenga bakagaragaza ko n'ubundi bagihomba ariko ntekereza ko aho niho yo kwibaza ngo ese koko barahomba cyangwa ni bimwe by'abanyarwanda abanyarwanda mu mico wanya ariko ngo mukunda no kunguka cyane ariko ntabwo ari ukunda kunguka cyane uriya abanyarwanda mu muco wacu ahubwo tugira abantu benshi baturya kandi bigapfubuza none z'ubu ngubu dufate urugero urambwira ko abantu tumaze nk'ukwezi tuvuga ko muri imodoka zabuze cyane cyane imodoka zijya mu ntara muri kigali kugira ngo bacishikeshe abanyakigali batuzaniye imodoka kampani ebyiri volukano ndetse na yahukari urumva kugira ngo bagabanye kwa kwijihuta k'abanyakigali ariko noneho mu ntara niba ushobora kuba ushobora kujya i nyabugogo ushaka kujya i muhanga bakakubwira ati reka da imodoka ihari ntabwo irenga ku giti cy'inyoni ariko wakatisha imodoka yo mu ruhango wowe byaboneka yewe ukavirayo i muhanga ariko wakatishije mu ruhango noneho kandi ubwo ukishyura amafaranga ajya mu ruhango kuri tiki bakandikaho muhanga none se kuki twebwe niba urava uradushinja gukunda inyungu cyane none se kuki umunyarwanda kabiri inyungu ese ubwo yego tuvuge ko ari ukunda inyungu none se leta yo kuki ita ngo ibuze abantu bashaka kunguka by'umurengera utekereze kwishyura imodoka ijya i nyanza ugiye mu ruhango kandi ku itike handitseho handitseho amafaranga handitseho i nyanza harimo ubumafiya buteye ubwoba ese iyo leta uvuga ntirurizajya kwicara muri gare ntese ko kitahicara ndumva ushaka kugira n'ibintu birenze ubundi se niba ishinzwe regirisheni reka leta kujya takwicaraho abakiriya birirwa bakomporera iyi ngingo rero izirwa yiruka kuri buri mukarasi kuko ejo wahoze ubona hari inkuru twasomye hano twaranayikoze hano ariko ejo bundi gadi yarayikoze yasanze hari abakarasi kuko icyo kintu turimo tuvugana abantu b'abakomisiyoneri bari kurangura amatike bakayagurisha ku giciro kiri hejuru ese rura ifite buri mukozi uze yajya yirwa yiruka ku bakarasi burya babikora rimwe hari umuminisitiri nzi iyo havuzwe ikibazo kiri muri minisiteri areba ntiyigire umuturage akajya kubireba ewo nisaba ninde se ngo tumusabere kuzamurwa mu ntebe mwese ko ari minisitiri wagira ngo bamuzamure sabike kandi ari minisitiri ubaye nk'uwa minisitiri wagiye gusaba umugisha ejo bundi ntari minisitiri uraje aho kuzamuka ngo ujye ntabwo yaba umugisha yagiye gusaba nawe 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 ari kuva amazi yo ntabwo usenga bisanzwe ntago aciye amavuta rero ubwo urambwira ngo ariko ntekereza ko na minisitiri w'ibikorwa remezo uriho uyu munsi nawe ikibazo cyo muri kigali ajya gufata umwanzuro wo kuzanamo izindi modoka ashobora kuba nawe yarazengurutse mu modoka hano hantu ndabona ntazi ko ibyuma bigenze ni kumera ubanza utazi ikoranabuhanga ni tekinofobe byashoboka ntekereza ko n'izi modoka zijya kongererwa muri kigali minisitiri w'ibikorwa remezo ashobora kuba yaragiye mu modoka akagenda nk'abagenzi nawe agaragara muri gare akumva kugira ngo rero niyo harimo kwitatsa guhore cyangwa se kudahari ntabwo muri kovide wigeze ubona umutegetsi mu majyaruguru wagiye agaragaza ibintu bijyanye n'amagarama y'ibiryo akavuga ati ariko muza n'ifu mbereke musongubugari mbereke agaragaza ukuntu ushobora gufata icyuma ugakata kandi nyine ugakata ugize gute hano hantuhekereza ko n'imodoka abantu bafite kampani zitwara abagenzi zijya mu ntara z'imodoka nibwira ko bakwiye kumvwa nabo uko byagenda kose bashobora kuba bari baha amafaranga wenda ya esanse ariko bakazirika ntihatekerezwe ko iyo modoka irangirika iyo modoka igira ite ejo bundi ariko nawe mbona uyu muyobozi wa niteonesite uyiyobora atepere yavuze ko mu mu bindi biri gutuma imodoka zibura ngo hari izashaje abantu batigeze basimbuza ariko rura cyangwa se n'abandi ba ba hari ikindi se bashinzwe nyine kitari uku ariko se bagakora n'igenzura nyine ubundi se kuko imodoka zasaza ntizisimbuzwe kandi dufite abantu babishinzwe ikibazo gihari uyu mu aka kanya turi uburyo turi kubivuga turasa naho ikibazo cya taransiporo kiri muri kigali ariko tumaze icyumweru mu bitangazamakuru hagaragara inkuru yuko mu ntara naho imodoka zabo ubuyobo kujya mu ntara byo ni ibindi bintu mbese umuntu ahita yibaza ese zabuze kubera ko wenda hari izo badeviye bakazizana muri kigali cyangwa se amakuru mfite ariko nkiverifiye ntarabona neza ijana ku ijana ba nyir'ama kampani barazigabanyije baraziparika niko bimeze hari umwe mu bayobozi uherutse ku nyumva mvuze ako kantu ko baziparitse

ukeneye kwasiteri wa ni we bigenda gute iki kibazo rero ubwo urumva na gikeneye inama nk'iyi yabaye ku munsi w'ejo ejo wabonye ko habayemo kongera amafaranga ya moto ikibazo cya mubazi bagikemuye ariko nanone nubwo yego ni byiza bagikemuye ariko si impamya neza ko kino kibazo cyakemutse mu buryo buzima se ko nahoze narebye ibiciro baravuga yuko

hari ubwo abaturage batamenya ibibakorerwa bakaba barakarira ubutegetsi nyamara hari ibyo buri gukora ku bibazo bafite ibyo nabyo ni ubwo inzego zibishinzwe zizabikosora izijya zitangira amakuru ku gihe hanyuma hano baravuga yuko ngo igiciro ku rugendo rutarenze ibirometero bibiri ni amafaranga magana ane siko byari bisanzwe mm ntundi ariko yari magana ane hanyuma ngo igiciro kuri buri kilometero hagati y'ebyiri na mirongo ine ni amafaranga ijana na cumi ntarengwa ku kilometero ubwo ni ibirometero birenga kuri bya bindi bibiri twavuze hanyuma igiciro ntaryo mbere yarangaye iki mbere ubundi yarangaye ku kilometero yarasanze ngo ari ijana na mirongo inani na rimwe ahari sinibuka n'imbuga reka turebe ni ukuvuga ngo igiciro cya buri kilometero kirenga ku birometero mirongo ine ubu yashyizwe kuri magana abiri n'atanu yari asanzwe ari ijana na mirongo inani n'irindwi babongereye hanyuma igiciro kuri buri kilometero hagati y'ebyiri na mirongo ine ni ijana na cumi n'arindwi nta mafaranga ariko ni menshi abagenzi muraje mu kubita ikadoraho n'ibereye nta mafaranga ni menshi arirya ngo bizatangira gukurikizwa ryari kuwa mbere bizatangira bizatangia ukurikizwaaeaibabamotari oh, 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 bari baranze mu bazi bagiye kuzidukubitisha abantu twitegera moto hanyumae uko baba barebye abamotari twebwe umugenzi bamurebera nicyo kibazo muri iki gihugu kibahaba ni ukuvuga ngo uyu munsi abantu barata ka bukene hanzaaha biteye hmm. n'ibibazo by'ubukungu isirimu bagafata ibyemezo nk'ibi ariko bata bo ariko birashoboka ko baba bakoze ba ejo ejo bundi kuwa mbere ubwo tuzabaza bano baguzi barengera abaguzi niba barabahamagaye mu kugira ibiciro simbizi bajya batubwira ko ngo baba babahamagaye niba baranabahamagaye ntacyo batumariye wumva agase byari kugenda bite nk'aho ujya reka nkubwire kuko nawe umaze iminsi uvugira abamotari ntabwo nigeze mvugira abamotari ejo bundi wari abavugiye uvuga yuko ngo bari guhenda reka ndaje nkore etude iri komparative gatoya kuko n'ayo ndimo nshakisha ngo niba ibintu byongereho ese bimeze bite urebye ibuabi ibiometero bibii byambee byishwmafangamoeeobaeai mafaanga maganaatauaho uyu munsi birometero bibiri n amafaranga urumva hanyuma ibindi birometero bikurikiyeho uko ubusanzwe byari bimeze byishyurwaga yeah. amafaranga y'urwanda ijana na mirongo itatu n'taubasie ubu noneho byashyizwe ku ijana na kirometero hano n'urukombe n'abantu babideta cyane ushinzwe ndabona bitari bidetaye ariko ikigaragara cyo birimo biragenda bizamuka ariko ukurikije uko ibintu bimeze ntabwo abagenzi muzahendwa cyane byihorere byihuriro byihuriro bakoresheje mubazi ntabwo muzahemwe ikirometero kimwe niba ari amafaranga y'u rwanda ijana na cumi n'arindwi ku bantu bajya hafi hano baravuga ko ngo igiciro cya buri kirometero kirenga kuri bya birometero mirongo ine ni ijana na cumi n'arindwi aya ni magana abiri n'atanu ni ukuvuga ngo hagati ya kirometero ebyiri ni ukuvuga ngo numara kwishyura ya mafaranga magana n'ibirometero bibiri mu gihe utazakora ibirometero mirongo ine uzajya wishyura amafaranga y'u rwanda ijana na cumi n'arindwi mu gihe warengeje ibirometero mirongo ine rero amafaranga magana abiri na atanu kuri buri kirometero yego kandi yari asanzweho ijana na mirongo inani na rimwe esansi yari yongereye mwa bantu esansi yari yongereye ngo nibyo mugomba kubyumva none si ubu Leta uwureteze ko ubukungu bw'abaturage bwazamutse aho niho hari ikibazo ahubwo aho niho hari hano hari umuti umwe wonyine leta y'u rwanda igomba kuvuguta vuruwari upa uwo muti ni uw'uwe bashyira imbaraga muri taransiporopuburike y'imodoka noneho moto abantu baziveho batega imodoka moto igitegwa n'umuntu w'isongi nk'uko haba n'abamotari ngo bisongie uyitege kubera ko ugomba gutegama ubu se nk'aya masaha uzira ku kazi watega imodoka iwikuye ariko babyoruganije imodoka zitangira kugenda saa kumi n'imwe si wabuze n'ikigo utega imodoka ntacyo mwijeje none ni nayo ndavuga ngo babishyire ku murongo babitunganye eeeh ariko umugenzi ni ukuvuga ngo abagenzi ni ukuvuga ngo ushatse wagenda n'amaguru cyangwa se gutega ukabiri ejo bundi nganira ejo nganira n'abantu basesengura iby'ubukungu banyereranyije bazaga ahantu mu bindi bihugu batembereye urabizi muri ibi bihugu by'i burayi hamwe na hamwe ibintu byo tega kugira imodoka zabo bwite babicitseho hari abatega magari cyangwa bakitegera imodoka rusange mbo ntibazinduka niyesi mba iwabo rero ngo imodoka sinzi uko babigenze ko ngo imodoka zihora zisirikira ku buryo utabura imodoka uko waba uje ku muhanda kose nabi no byo gutegereza biba mu rwanda abantu bimitse umuco w'inyangamugayo twebwe ntabwo nzi ibintu twimitse ibyo ari byo hari uwatubwira ati taransiporo ntabwo wamenya ibyayatcyo cyo gukura imodoka mu muhanda nakibaje umuntu wo muri kampani ikomeye irambwira ngo ese ko urumva twakura imodoka mu muhanda hanyuma zishyurwa inshuwarensi n'imisoro hanyuma ukabyishyura rero kuri iyo atibyo ntiwabimenya ati hari igihe ziba zagiye mu biraka mu bindi biraka na hano hari volukano ebyiri zimaze zitwara aba urumva zitarimo zitwara abandi bagenzi none ubwo aho zakoraga zibumva abagenzi batarazihuza ati harimo byinshi ndetse n'uwo yari yambwiye ngo n'abagenzi bariyongereye yarambwiye ngo vurwa no sinya isomo ariko nayisoma nta bagenzi bariyongereye ngo nibyo ariko na kampani zigomba kwiyongera ubu ubutayare kuwa mbere bazatwunamaho abamotari nta tundi twabigenza tuzajya tugenda n'amaguru ntitubishobora hanyuma abamotari bariyivugirwa ubangaga gutwara abagenzi bagaparika mu muhanda ehh namwe bagenzi muze mu buryo bwanyu hari uwa gatandatu mpirutse kujya kuva mu rugo nange bamubwa ni ngezi wa nye nsanga abamotari bigaragambije reka da ndetse gihe baba gihe bari bigaragambije bucece neza uramubwira ngo ni abamotari makumyabiri bahagaze hamwe nta ngo ntabwo turi mu kazi ubwo rero n'abagenzi mukore cyane gutegaba amahitamo wenda ya nyuma da hanyuma rero kuri iyi ubonye ko yasabwe kwivuguruza gusabira imikirire abantu barwanya u rwanda ari ishyaka rigenzi ryayo ryayisabye kwisubiraho ariko ejo bundi nawe uzembikubwira niba koko ibintu girini pati yavuze ari ikibazo kuki kiforumu cyangwa se ihuriro ry'imitwe ya politiki yemeye mu rwanda kuki batagize icyo bavuga ahubwo ishyaka rimwe muri iyo foruma ari ryo ryitoratoza rikamagana irindi shyaka rigenzi ryaryo ariko buriya reka ntibwire ese ubu ngubu uko turangana ntabwo dushobora kuvugana ibintu ugahita ubyihuta ukajya kubivuga mbibwira nde ngewe ntabwo ariyo mico ngire niyo mpamvu nawe ubwo nyine nyine niba mpamvu nawe yometse ubwo ntayibyiranyi ubwo ibyo nyine ishyaka ryitwa ideperi none se iyo ngingo mvuze urumva yumvikana cyangwa ni inkenekene ku kantu ni inkenekene amatungo magufi yahita agahekenya urumva umuntu niba urumva umuntu w'umudepite nka pionize i kugeza uyu munsi ataza aho agomba kuvugira ubonegato kugeza uyu munsi usibye kuba girini pati iri kwamaganwa n'abantu ku giti cyabo keretse niba wenda frank habineza honorable abule deputaye frank habineza yabivuze ku giti cye wenda atarabivuze mu izina ry'ishyaka simbizi niba utabizereka mbikubwire ntabwo frank habineza yavuze nk'uko n'abandi alphonse nkajya kubwira yavuze mu izina ry'ishyaka ntabwo yavuze mu izina ry'ishyaka yavuze nka perezida w'ishyaka uri ni ni ukuvuga ngo rero bibaye byaraga uyu munsi abantu bari kubyamagana nta abantu ku giti cyabo badafite n'icyo bahagarariye uyu ni ejo urabivuze ndavuga ntisibyo ntabwo depite pionier zeibani ari kuvuga nka piyo ndavuga nka perezida w'ishyaka ndavuga ba mbere abantu bariya ni abantu batazi na politiki birimo biravugwa noneho numunyapolitiki uyu pionize harya ni piyo yitwa piyo pionize ni nizemana pionizemana ni we twahirwa biba biteye ikibazo kuba uyu munsi twaba turi nko muri koperative abanyamuryango ntibanenge si byo ahubwo hakavamo umunyamuryango umwe umunyamuryango umwe unenga akabishyira no ku karubamba uyu munsi ko dufite forumu cyangwa se ihuriro ry'imitwe ya politiki yemeye mu rwanda rifite n'umuvugizi niba koko ibintu depite frank habineza yavuze ko ari ikibazo babona gihangayikishije igihugu kuki iyo forumu itatanze itangazo ivuga ngo wenda uyu munyamuryango wacu ibyo yavuze twabyakiriye gutya turavuga iki ariko reka nkubwire hano hantu sinzi nimba uri mubivuga witandukanije n'ubwenge cyangwa ukiwufite ubwo ndabanza amenye aho uhagaze mbone kugusubiza ufite ubwenge urimo urabivugana ubwenge cyangwa ubitandukanyije nabo urabona ndi oya hari ibintu ubundi umuntu ajya kuvuga akabanza akitandukanya n'ubwenge ngo umenye niba ukibufite mbone uko gusubiza ukunde urabona ndi panshi bano bagabo bombi byaba frank byaba na na depute mugenzi we piyo babivugira ahantu hatariho bano bantu baba muri pariyamenti ntabwo na yego koma nahise ndi kuvuga depite zo kumva ari depite ku muhanda ni depite muri pariyamenti bano bagabo ntabwo ntekereza ko frank yagiye muri pleniyeri ngo atange yazamure akaboko bamwime ijambo atange icyo gitekerezo anumve noneho naho laboratwari y'abatekereza mu mategeko b'igihugu bahagaze ntabwo ari aho yakivugiye hanyuma nta nubwo yigeze ajya muri forumu de pariti politike ngo atange icyo gitekerezo abwire na bagenzi we bagicoce bagihe umurongo ngo byange yari yaricunze ajya ku ruhande na mugenzi we ajya kuri yotube ntekereza ko hano hantu icyo depite yakoze ni bwa budasa yagiye kudefanda igihugu wishyuze igudu akunda igihugu se kurusha andi mashyaka andi mashyaka ntabwo tuzi ko akunda igihe nawe niba bagikunda bazabigaragaza hano turimo turavuga umuntu wigaragaje kuko n'abandi bandi bagiye babyamagana babyamagannye mu izina ryo gukunda igihugu hano barahantekereza ko frank neza yarahubutse ariko na piyo yarahubutse abantu bagomba kujyana iyo aferi muri pule muza muri forumu bakatangira ibitekerezo n'iki kuko hano hanze uwavuga uti ni izayimana piyo arasaba habineza kwisubiraho nkande kuko nta nubwo wari uyoboye forumu muri iki gihe si nawe uri kuyivugira hanyuma ikindi ukavuga ngo se kuki batakwicara nk'abadepite bahamagara ni nyine bicara atari ko warahugutse nk'iyo ahantu hakoze ntabwo ari byo gukorana ati ntabwo yigeze arobanura ngo avuga ati abantu nsaba ko baganira fda ntabwo irimo fpr ntabwo irimo atubwo byose tumufate gutyo hano hantu ikigaragara cyo dukeneye n'ikintu nakwita nka maturite politiki mu bantu badukorera politiki mukeneye kuba macuwa mukeneye kuba mwira ko n'umva ushaka kuyibara ushuriye umunyamakuru mwese kuba ndi umunyamakuru wiyumvuza kuba nagira maturite mu bindi bintu ze hano hantu umwaka utaha ugomba kujya mu nteko dore harabura umwaka umwe ntabwo gutanga ibitekerezo bisaba kumba ndi mu nteko n'aha nabitanga hano mubwo ushobora kuba utisanzuye cyane ko kubera iki nta muntu wese uraniga ntunanyigire ku buryo wana wagira ikintu nkoraho ntabwo ari njye uniga abanyamakuru hano hantu ugiye icyo mbona gusa Rwanda kuganira n'imitwe yitwaje intwaro tuzi ibyo ikorana n'abayirimo ni ugukosa ku ruhande rumwe ariko nanone no kuba uriyene DVD uzi neza ko hari inzego ukajya gusaba umuntu mugenzi wawe ngo nagende agiye guke ugushaka kwiteranya mu nyungu zo kwigaragaza neza mu gihugu kandi sinhekereza ko iki gihugu kiyobe abantu bagikunda n'abatagikunda uko byagenda kose aba bantu bose hari umunzani ahubwo se ko nahoze ukurikije ibyo depite Frank yavuze ntabwo we yemera ko yakosheje we ntabwo abyemeye abakwe ibyo yavuze abihagazeho n'amaguru yombi cyane ko we hari ikinyamakuru nawe uzembonabagaraga agavugaho yuko ngo biri no muri manifesto y'ishyaka niba mbyibuka neza gusa ikigaragara cyo abatavuga rimwe na leta badakorera politiki mu rwanda kubasabira ibiganiro ubundi nabyo biretse iyo ubona bafite ingufu naha abatavuga rumwe na leta bari mu rwanda bunuhekereza ko abenshi bafite uruvugiro abaheze hahabineza si bo bavuga ko batavuga rumwe n'ubutegetsi se ntibari mu ipariruma ntibari mu ifu mu rwanda dufite abatavuga rumwe na leta bari ukubiri hari abemewe n'ubutegetsi hari n'abatemewe uwo muntu utemewe nta ntanahari ubwo uyu muntu atemewe amategeko icyo atemera ntabwo kiba gihari kandi bavuga nabo ntabwo batemewe aho batemewe ariko uburyo bavuga ni ukwivugira ni ukwiganiro ibyo ni ukwiganiro aha hantu babinekereza ko bo gutanga ibitekerezo nibyo nta nubwo ubundi igihugu kiburwa n'umujyi umwe w'ibitekerezo tugize amahirwe ukaba ari umujyi umwe w'ibitekerezo byiza ariko nanone ugiye kuvuguta ndashaka ko u rwanda rurwanira n'abarurwanya bafite intwaro ugomba kuvuga bariho hariya niho karamwibye ni uko bo hari defa abanyapolitiki bagira bamwe na bamwe yo kuba wakwibeshya mu mvugo cyangwa se mu byemezo wafashe ugakomeza kubitsimbarara kubitsimbararaho kandi buriya iyo furanka aza kubivuga ari mu nteko ntabwo byari kugira mbere nkeya kuko umudepite icyo yavugiye mu nteko ishinga amategeko burya nta kibazo ni niko itegeko riteye ntose ubundi ubu yakibazwa kandi yaravuze mu izina ry'ishyaka kandi tuzi ko ngo turi muri ngo muri demokarasi mbo ushobora kutakibazwa ariko ukakibaza ni saa tanu z'amanywa amusiteli ahanduri pesenti pure malt koresha detrese isabune ya mbere yo gukaraba ikoranya ubuhanga buhanitse ndetse n'imiti yabugenewe iyiha ubuhangange bwo kwica bagiteri mu gihe duhanganye n'icyorezo cya coronavirusi karaba amazi meza n'isabune bya detrexe bigufashe gutsinda kino cyorezo thetrexe kandi ni isabune nziza yo gukaraba umubiri kuri buri muntu wese mu kiciro cyo cyose yaba arimo yikarabye gusigarana umucyo umutuzo n'umudendezo kubera impumuro yayo y'agahebuzo ihendutse te sabune ya detelex murayisanga hirya no hino mu gihugu muri za mu muarima ndetse no mu mabutika atandukanye kuri mwe mwifuza kurangura detelex mwahamagara kuri 0eu 788 3 8 0u 2 kandi iby'akarusho barayibasangishaho mukorera uruganda flex form limited mumenyereye mu kubakorera matera kabuhariwe zidasaza matera z'udusambi imesego yo kwisegura hamwe namwe mumenyereye gukora intebe babazaniye matera nziza zagenewe gukora intebe by'umwihariko matera z'abanyeshuri hamwe n'izindi nyinshi zose ni ku byiza matera zose mwifuza mu ngano zose mushyizwe igorora flexfom yakuzaniye izindi produit harimo ubwoko butandukanye bwa zabombo nka vanila rolls pinet crunch strowberry rolls chocolate rolls strowberry flavor lolypops izi bombo zikaba zikorerwa i darisalamu ryama neza sinzire kuri matera ya flex fom ari nakubaiyumvira uburyowe bwa flevo zitandukanye flexfom yakuzaniye flex fom yakuza ni uruganda ruherereye kicukiro iruhande y'uruganda rwa durarirwa ku bindi bisobanuro duhamagare kuri zeru arind u 8 magana atatu mirongo ine na kabiri magana atanu makumyabiri na gatatu cyangwa se zeru karindwi kabiri gatanu mirongo itanu na gatatu makumyabiri na gatatu makumyabiri na gatanu fulegisoromu limitedi igisubizo ku banyarwanda uri kuri fuleshi nta kizima ibya ibya ibyirishya ka ideperere ka tubireke gusa icyo navuga nsoza kuri iyi nkuru ni uko eeh honora aburapiyo ntoye yarahutse ntabwo yagombaga kujya kuyimusabira kuri yutubi yagombaga kuyivugira muri forumu deparitipolitiki akavuga ati mugenzi wacu yarakotoye cyangwa se yavuze ibintu biri konti rubasho cyangwa yatanze igitekerezo ntumva akabazwa icyo yaragamije biriya yintu yakoze ntekereza ko yarirukanse cyane ntabwo umuntu mugihe ntabwo ubu ngubu wasaba ubunyamakuru ku kindi gitangazamakuru ngo nakosora inkuru utareditawe ntabwo uzi umurongo w'igitangazamakuru cyawe ebayi ndawe hanyuma mu gusoza amakuru rero polisiti abantu bose bambara impenure ntabwo biza kubagwa amahoro ariko ukibivuga wari waciye abantu rondogoro urukiko kurura ngo rusanze nta mpamvu zikomeye zituma mugabe kazira iyo hanafungwa ku munsi w'ejo ngo harayibamure ku ibyo agateganya hanze ahangaha hari impaka icyo ni byose uyu we ariko yari yasabye ko ngo yanamwishingira umubyeyi mubyeyi we yari yavuze ko yamwishingira kuko umubyeyi we yari afite impamvu ebyiri avuga ati uyu mwana ibyo yakoze ntabwo yari abigambiriye kandi ikindi n'igihe mumazemo umufunze muri kasho ntekereza ko yitekerejeho bihagije niko umubyeyi we yavuga ngo amaze iminsi nka cumi n'ine abandi bafite na cumi n'ibiri impaka zavutse kuvuga ngo uyu mwana w'umukobwa ubundi yafungiwe iki ngo ararengane ejo pasiteri ntambara satade inosa ya jaha yavuga ati biriya bintu nange simbyemera nta kintu gihe ari gifunguye mwana turiya mwana ni refure ni indorerwamo iya sosiyete dufite uyu munsi ubwo ni uko turimo turera mureke dusarura amatuntu ubwo nyine ni ko analisis niko abyana ariko ku rundi ruhande nta tegeko dufite rihanakiriya cyawe n'ikindi ni na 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 nabigarutseho mu minsi ejo bundi wenda ushaka kumfata ururimi urarukanyaga ariko nubwo ntumbaga uri kwivugira aho nari inshinge ntabwaga ngo se uriya mwana w'umukobwa ibyo bamushinja yambaye kiriya gihe yabyambaye mu gihugu byari byemewe nta na rimwe mu rwanda bigeze wemera kwambara kuriya ariko ibyo uvuga sinzi aho ubikura byari byemewe impamvu mbivuga ko byari byemewe ntabwo tuzi mbere yuko abyambara mbere ye nta kandi barabyambaga ntabwo tuzi umuntu wigeze abifungirwa n'ikimenyimenyi abanyapolitiki bakomeye muri iki gihugu bagenda babisigiriza babihumugisha ko kwambara impenure nta kibazo biteye ejo bundi bisubiyeho bisubiraho ariko hari abatarisubiraho nabo dukeneye kubona bisubiyeho niba batwumva bakavuga bati noneho turacyari hahanditse buryo abantu bagende bahenereze nta kibazo ntoya bisubireho bavuge bati twaje kusesengura dusanga ibintu byo kwambara impinure byo kurata amaguru ntabwo ari umuco nyarwanda ntabwo bikwiye ariko bisubiyeho ubonabonye bisubiyeho harimo senateri e, se? eh, tuita, Nyezo, ibo, vuzeti, e vode uyizeye imana cyane rwosearyibonye kandi burya mbika utuntu twose ejo umunyamakuru yaravuze ati bwanaye wari waravuze ko <laughs> bagomba kureka guha amahoro abana kniba senateri vode yarisubiyehubwo ibintu ni amahoro <laughs> ejo rwose vode yabwiye umunyamakuru wa kimoro jati uracyahagaze kuri bya bintu cyangwa wese bimeze bite yaramusubije atiki gatwiti ke uze bayahise byede mbandebe banze bihute bayihise bye ndabona ndebye nabi iracyariho yabwiye umunyamakuru atari kubguza icyo twita urukoza soni mu ruhame ati ndetse reka nabi unabimenye cyangwa se ati foru emfu menshi ati iti ati iti ati ni n'icyaha rwose gihanwa ni amategeko nk'iyi cyane ko ari umunyamategeko ye ati ibintu byo kugenda abantu bambaye ubusa mu bantu ati wapi wapi ugamije kugira abantu ushokinga urumva guse duwiza ati ibyo bintu ni n'icyaha gihangwa n'amategeko ati ndetse mureke gukina n'ibishirira ye yavuga ati mureke gukina n'ibishirira rero hasigaye onorabure umwe urumva umunyamakuru yari amwibukije hari ntuza hari twiti evode yari yarakoze mu kwa gatatu k'umwaka ushize avuga ahavuga ati reka turi abakobwa bacu bakisanzura kandi bakambara ibenogeye muri generasiyo yabo ushaka ingutiya nawe ni uburenganzira bwe ati dukwiye kwereka ko igira abapolisi b'imyambarire ngo ni umuco naho abawuduhata bananiwe kutwereka uwo ari wo ati twi kuyitiranya umuco n'amadini umunyamakuru ati nyakubahwa evode uti utitureke kwigira abapolisi bamaze ipata ingaruka rukongera ugira icyo ubivugaho usate dukeneye kumva muri iyi minsi wiyicacika rwose pe ati polisi yabyinjiye y'umujyi icyo uvuga amusubiza ibyo nk'ubwiye ati wikina n'umuriro umuyobozi w'urwego ngishwa inama rw'intara ari bonyine arisubiraho nawe mubaze onurayine turaje tumubaze nawe arisubiraho kuko videwo ye naho ze mbona abantu birwa bayihererekanya none se ubwo rero ni iki ko umucamanza wabuze ibimenyetso atagendeye kuri ibyo bitekerezo simbisi ntabwo mbiza ariko bon ubwo ikiriho ni uko eee kiriya gikorwa cyakozwe cyo kugeza uriya mwana w'umukobwa imbere y'ubutabera abantu bagisesenguye mu buryo bwinshi ariko icyo abantu bagarutseho cyane cyakuvuga ngo biriya ni nk'ubu kwereka bacu ko iyi gahunda iri siriyasi igihugu cyishyizemo imbaraga yo guca impinure hanyuma ati daniel ati ko wavuze onorayibure vodatu wundi usigahindedi nawe muvuga ubu umuyobozi w'urwego rungishwa inama rw'intara ribonye nta bose abantu bose abayobozi barabaze kuri uyu munyamakuru se umuzi wamuvuze kuri kuriguhe ahubwo kuva utazi abayobozi ahubwo ubu bw'abanyamakuru dufite nta nyimase evode we k'umumenyi kumva se uwo muntu n'indi utazi abayobozi ahubwo nawe yaba afite ikibazo bwa na munyamakuru umuntu wavuze ko umuntu ufite amaguru meza yerekanye nta kibazo ni nurahabure tito rutaremara ubwo uramunyibukije ubwo rero ibintu byo ubundi erega nicyo kuba ufite fagiti se nicyo cyiza cy'abatokuzi b'inkuru bw'uranyibukije abacife dito nicyo mubereho ntabwo nzongera gukora nzakujyana ku ishuri aha ubwo nsi ubizeye nkore ritekere ritekere nzayishyure n'ikiminyimenywe yeee abanyamakuru murashakeje hanyuma mwaramutse ati iyo tuwite ya evodeye jya kuri tuwite ntuyifate abantu mwabaye umutekano wasanga ari wa mutara mu mugenzi wacu nta wa uburebwe ntajye kuri tuwite ba mutara mugenzi wacu ntajye kuri tuwite hanyuma ati daniel akwiye kwica amande ndese kandi ubu ibintu byo kwibwa ntagize ntabwo ari anyuwe iminota y'abasitari bacu turayiriye ariko nta kundi nagumye ndeba hariya ko b'idarapa ariya mbonyi batari idarapa ariko reka dushimire abantu twabanye mu iki cy'umweru ku meza yacu cy'ubusesenguzi yabo mu ikaze mu nyarwanda turabana mu makuru turabana mu biganiro hanyuma tugiranye ku iki kiganiro cy'amakuru makuru aba araranze icy'umweru uyu munsi nkuru zose twavuze nta niyo twasize bimwe bya kaminuza nanze kubitinda ejo twarabivuze ku buryo buhagije se barakubaruye ntabwo barangiraho ariko ndishobora ejo nabonye barabaruye ba onorabesaskawasenete mu kanya saa saba n'igice dufite imipira totenamhospa ziraza kuba yakira ikipe ya huruzamutoni wandarazi hanyuma saa kumi imikino iri saa kumi hari christopul se yakira sitonivera evertoni notingham forest furamu reza kwakira brent hanyuma resita siti yakira southampton hanyuma saa kumi n'ebyiri n'igice ikipeya bani mpufu yakira ikipe ikipeya asena uyu munsi ni uko bihagaze ni uko nguko ubwo abantu ntimuze ngo mutange gukuraho urushinge ni na hanyuma ariko ntabwo turagira ahantu hari imipira ifatika nabuze mace ya wikendi ntayo nk'ejo yaratangiye ku munsi wejo niye yatsinze ubwo izakinnye ejo nyinshi zaratsinze cyakora kuwa mbere manchester united izaba yakira ikipe ya rivapuru tureba niba mani izamanuka cyangwa itazamanuka uyu munsi murera iraza kwakira rutsiro i utsi ruse cyangwa ikigali saa kumi n'ebyiri aha hari iya regenali muraba mwabukereye ntabwo ndi bugeye uyu munsi nta ntibizenda aba ndimo mu cyayi ayawe zemuwashaje arik nnkekd ukura wiminjiramo agafuey uh, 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 <laughs> ariko nibyo <nimzi. laughs> naho mu cyumweru gitaha rero mu masaha dusanzwe